Urupfu rwa Muhigirwa. Ibintu byamaze gucikira ku Rucunshu. Mibambwe Rutarindwa, umwami wa rubanda, amaze kuhatokomberera n'umuryango we, umugore we Kanyonga Kabushaku n'abahungu be batatu n'abiru ndetse n'abayoboke be benshi. Buracya Abega barahahura, baboneza bajya i Runda na Gihara. Bagezeyo, Kabare yimika mwishywa we Musinga, bamwita Yuhi Kanjogera, bamwegura ku izina ry'ubugabekazi rya Mibambwe, bamwita Nyirayuhi. Bukeye bimuka i Runda, batura ku Kamonyi. Bamaze kuhagera, Abega bajya inama yo gutsemba Abanyiginya bahereye kuri bene Rwabugiri barimo Muhigirwa na Burabyo na Baryinyonza n'abayoboke babo. Kabare na Rutishereka nibo basaga n'abategeka u Rwanda kuko aribo bimitse Musinga. Inama imaze kunoga, Ruhinankiko musaza wa Nyirayuhi amusaba kurokora Baryinyonza kuko yari inshuti ye y'amagara, ndetse ngo niwe wari waramubyaye mu mandwa. Barabimwemerera, ariko ari ukumuryarya, kuko byageze aho Kabare na Rutishereka bakamutanga agahita bitazwi. Ubwo Muhigirwa yatwaraga Nyaruguru, yigumira iwe i Nkima, yanga kuyoboka Musinga na Nyirayuhi, dore ko nawe yari umwami kuko Rwabugiri yari yaramugize umwami w'imitsindo ya Muryamo, amwita Mutara, ni ukuvuga umwami w'inka, nawe Sharangabo amugira umwami w'imandwa, amwita Ryangombe. Ibwami ariko babanza gutinya gutera Muhigirwa kuko yari afite imitwe y'ingabo ikomeye, ni ukuvuga ijuru n'abaganwa b'Abatutsi, interarubango z'Abahutu n'abahebyi n'ishabi ry'Abatwa. Bigeze aho, Kabare ahaguruka n'ingabo ze, umugaba wazo ari Zimurinda, araza acumbika i Mwurire mu Kagera kwa Gakuru ka Bisaga. Ingabo ziteranira aho Mwurire zirayizimagiza. Imvejuru ziyobowe na Cyitatire cya Rwabugiri zizamuka epfo, zicumbika Cyayove yose zirayigota, zirarangiza. Imitwe yose icumbika Mwurire, biragaganya ndetse bigeza i Gatovu n'i Mara. Nuko Kabare agerageza kureshya abagaragu ba Muhigirwa, atumira umuyoboke we Rutabagisha rwa Rwamukinduzi wa Kazenga ka Ndabarasa, aramubwira ati: "Nk'uriya mwana wawe Rwagitare ugiye gupfana n'umugome, wamubwiye ukabwira na bene wanyu bandi mubana bakimura Muhigirwa." Rwagitare uwo yari mu mutwe w'abaganwa ba Muhigirwa. Rutabagisha abyumvise atyo, yumvira Kabare, atuma umugaragu we Ngendahayo yambogoye kuri Rwagitare ya magambo yabwiwe na Kabare. Intumwa irahetura no kuri Rwagitare, irimukojeje ararakara, icumu araricurika, abitekerereza abandi baganwa. Bamaze kubyumva, basanga ayo magambo yo kwimura Muhigirwa adahwitse, badukira Ngendahayo baramukubita, bati: "Hogi igenda ubwire uwo musaza uti nta wundi mwami bazi utari Muhigirwa." Ngendahayo amaze gukubitwa, ajya kubibwira Rutabagisha, nawe amujyana kwa Kabare kubimwibwirira ngo hato atavaho abona ko amubeshya. Ubwo Muhigirwa yari atuye i Nkima, amaze kwimuka i Bwangakinyoma no kwimika muhungu we Muhunguyisoni. Nuko interarubango zikamanuka Nkima, zikaza zikiyereka, zigafata Akasovu, zikakambuka, zigakukana Kibabara, zikaya zigatwika ingo, zitwika urugo rwa Habinda rya Ndungutse, zitwika urwa Masebanya ya Ndungutse. Rwasangabo rwa Nyagahigi arahunga, ahungira Imbogo n'umugore we Nyirandamutsa. Maze zamara kwiyamanza, zimaze kwaya umusozi, zikajya Isovu ngo abo kwa Nyirafugi eyeyeye. Nyirafugi ubwo ngo ni Nyirayuhi ariko bamwita, bakamutuka bangagiza ingabo Kabare arimo. Ubwo rero Kabare akaba yaraye kwa Gakuru ka Bisaga. Mu gitondo ahaguruka ajya aho bita mu Rubambiro, aho ni muri Komini Mbazi. Maze Kabare ateka aho. Imitwe y'ingabo yose iraza irahamwiyerekera. Imaze kwiyereka, uwitwa Bikotwa bya Rukagana watwaraga Ndara ati: "Ejo nzabatanga inkima, mbatanga umugome mba ndoga Rwabugiri." Nibwo Cyitatire yamubwiraga ati: "Data, abuharanira ni bene Rwabugiri, ntugire ngo ni umugome wundi utanguranwa, wenda ajyanye itabi uzajyana uruhago." Bikotwa ati: "Sinsubira inyuma, ngiye gucumbika kuri uriya musozi hatazagira untanga inkima." Arambuka afata Ikimuna, acumbika kwa Roreraho. Indara zicumbika Kimuna yose. Cyitatire amaze kubireba ati: "Uriya muhutu ubwo amaze kwiyamanza, bantu mumfitiye utwanjye nimunkurikire, sinsubira imwurire ejo atazantanga inkima." Nuko Cyitatire arahaguruka, imvejuru zirikora zose ngo zijye kugera ku Kanyaruhinda. Ati: "Ntashye kuri uriya musozi ukiri muzima, utatemwe intoki ntutwikwe, iyo ni kibabara." Baragenda ngo bajye gushoka muri Nyagashubi, Abatoke barabasanganira. Barimo Nyiracumu, barimo Misago, barimo Kanyamurera, barimo Nyirindekwe, barimo Sebinyombyi bya Rukara n'abandi benshi. Maze barabasanganira, bakubitamo utwambi imvejuru, barazizamura baziroha aho Cyitatire yicaye kuri Nyaruhinda. Bazizamuye, Cyitatire ati: "Yemwe ga bahungu, kandi ga ka gasozi kariho inzuki ziryana, ubonye turiya tugabo? Have nimurobanura imfura maze mubatere amacumu, ndataha kuri uriya musozi." Barobanura imfura zo mu mvejuru, zirimo Ruterana y'Isonga, zirimo Ndizihiwe ya Bishweka, zirimo ba Bitutsi bya Bishwaka, ba Ruzima rwa Kabunga, ba Rwamakombe, ba Ruzimya n'abandi. Maze bahindurira amacumu ku Kaganza, barabagereka ngo bajye kubageza muri Nyirampana. Arananirwa Kanyamurera, baramurasira bafata i Kabuga. Mu gihe bamaze kubageza i Kabuga, Cyitatire abarambutse, imvejuru zishwaye Kibabara zifata Mukasebigombyi witwa Nyirazesa, zifata Mukarumana witwa Mbindigiri nyina wa Binyoni, agakenyera inkanda y'umuzinge amaze gukanura. Inkanda barayimushikuza, bashikuza umweko, umugore akubita ibipfukamiro hasi arapfukama. Umugabo wabo Nyirindekwe abibonye aramurasira, agira wa wundi wari ushikuje ya nkanda amukubita umwambi, undi inkanda ayikubita hasi arabugereka. Nyirindekwe nibwo yivugaga ati: "Nimanye Ruhogo rwa Mbindigiri mu mpinga ya Kibabara." Iyo ni ya nkanda ashorera abo bagore bombi, babaminura Kibabara kwa Rwubahuka mu gahinga ariho kwa Munanira, bafata i Kabuga. Cyitatire araza ataha mu rugo rwa Nyiracumu na Vuningoma, dore ko zari zifatanye zombi ari ibigo bikomeye. Urugo baruraramo, imvejuru zirara Ikibabara, indara zirara Ikimuna. Mu gitondo ihembe riravuga, arahaguruka Bikotwa n'indara nizo zabanje. Cyitatire nawe ahaguruka Ikibabara, yambukira mu Kigize imbuga cya Munyazi, akukana i Nyanza mu Bw'inyambo, aminukana na Magonde n'i Rukira. Nawe Bikotwa afata impinga y'Akabakono, amanukana kwa Muhana hamwe no kwa Sehiri Kabare. Aba arahagurutse, ingabo zimuje mu nyuma, niwe wari ufite ikamba, maze araza ateka mu gahinga ku Kabakono. Ingabo zambuka imburamazi ngo zijye kugera ku Gatsi ka Gihindamuyaga aho abapadiri batuye, zijya kugera muri Rwabikanu, maze interarubango zo kwa Muhigirwa zirazakira, zikozamo umwambi akanya gato biranga, ingabo zirabazamura. Zigeze Sovu hagati zitwika urugo rwa Muhuzi n'urwa Rwamiheto. Ubwo Sovu iba irahiye. Nawe Muhigirwa ararasanira ku Gatsi ka Nkima ari kumwe n'Ijuru n'abaganwa ba Buyenge, ba Mugongo wa Nkundabagenzi n'abandi, barasaniraho. Ngo bajye kubona babona ihembe ry'imvejuru za Cyitatire ryahise rimaze kugera i Rukira. Nawe Cyitatire ubwo yari yagiye ari uzavuna mwene se, ariko Muhigirwa ntiyabimenya, ntibagirana imigambi, ahubwo akagira ngo ni abamuteye. Bandora n'impamakwica zose zaciye inzira ya ruguru y'Ikinyana, zituruka haruguru yo kwa Muhigirwa. Nuko Muhigirwa ati: "Bahungu bari ku rugamba, nimurasane mweguka, mubikire imiheto twakubwe." Ati: "Dore ririya hembe riturutse i Rukira rimanutse Nyanza, dore na ririya rimaze kugera mu Kinyana cya Huye, nimurasane mweguka twaneshejwe." Nibwo Buyenge agize ati: "Rutiruka yampaye inka." Ati: "Kura nkurasire ngukubitire imyambi ibiri wari warankamiye nyakugira Imana." Muhigirwa akura ubwo ariruka. Ijuru barasana urwimamuro, barasana beguka. Baragiye ngo bajye kubageza haruguru yo kwa Muhigirwa hari hatetse mwene Muhigirwa witwa Muhunguyisoni. Bamufatira mu rugo kwa Muhigirwa. Bamwicanye n'abana be 8 b'imfura bitwaga Abahunguyisoni bari batekanye nawe, we bamuroha mu Rwabayanga. Muhigirwa urugo barumucishijeho n'ab'imfura bari kumwe babajyana impinga yose. Ngo bajye kubageza i Nyarunazi mu gahinga ka Nkima, Barurampungwe araraswa. Kampayana ka Ngabonziza yari muzamuhigirwa, bamukubitira umwambi hagati y'amaso aragwa. Aguye mwene wabo Bandora akaba yari mu ba Kanjogera ati: "Yemwe bahu, muraheka uwo muntu ni uwacu." Abwira abo bari kumwe b'impamakwica ati: "Nimuheke uwo muntu." Nawe Buyenge abonye Kampayana aguye ati: "Bandora ba Ruburika, urahambe uwo muntu ni mwene wanyu Kampayana ka Ngabonziza." Koko Bandora ahekesha Kampayana bamujyana i Kimuna kwa Nyagushemera mu Bacuzi. Wa mwambi bawukuye urabananira, bakura igishishibano ishira isigaramo, bazana icyuma cy'igifashi bashyiramo barawujegeza barawukura. Bawukuye urushunzi rw'amaraso rukurikiraho. Kampayana arinanura araca agwa mu rugamba kwa Nyagushemera. Muri iryo kotana arahakomerekera. Munanira wa Migabo w'Ijuru arahakomerekera, Rwagitare rwa Rutabagisha w'Abaganwa arahakomerekera, Mugongo wa Nkundabagenzi w'Abaganwa. Abaganwa n'Ijuru babacamo barahunga. Rwagitare na Munanira biruka umucyamo wa Nkima. Iza Kabare ziti: "Nguwo Munanira inkaka ntage, yari intwari cyane mu ijuru." Nuko bariruka, Rwagitare arateraguza undi arananirwa, yari amaze kuba mukuru. Abwira Rwagitare ati: "Shahu, ntabwo ukibuka imihigo yacu y'uko nta muganwa uzahana ijuru ngo n'ijuru rihane umuganwa?" Rwagitare yari yahambiriye imyambi ku muheto yibagirwa ko ayifite. Agiye kwinjira mu masaka imyambi irafatwa. Hari mu kwezi kwa Kamena. Imyambi ifashe aragaruka asanga Muhungu wa Kamuhanda ashinze imbere ya Munanira amubwira ngo: "Ndakwica mba ndoga Kanuma." Rwagitare abaza Munanira ati: "Ko akurahira Kanuma ntumurahire Muhigirwa, waramwanze?" Abwira Muhungu ati: "Ntumwica mba ndoga Muhigirwa." Muhungu akaba abanguye icumu. Rwagitare ashyiramo umwambi arinjiza ararekera, amuhamya kwa kuboko kubanguye icumu gufatana n'ikizigira. Nawe Kabare yabonye batwitse Sovu ahaguruka ikibabara aho yari atetse, agenda akurikiye mu mpinga ya Nyarunazi hareba mu Bacuzi bo mu Mpungwe atekaho. Muhigirwa bamujyanye batyo bamutambikana aharora akasamukende. Bahamugejeje ngo abona agashegu ariruka, bamucanye ukwe mu ngongo haruguru babatera amacumu. Muhigirwa ati: "Ngarukira Gashegu ka Ruveri." Gashegu araceceka. Muhigirwa akabana n'abatwa babiri bene Bitagonya, uwitwa Sintakura n'uwitwa Sekarayenga. Umutwa Sintakura baramwasa aragwa, undi asigarana na Muhigirwa, bakomeza kubarasa. Imyambi iragenda ibaca iruhande, amacumu abaca iruhande. Muhigirwa yageraho agahagarara, akagira Sekarayenga ati: "Mpa." Akamuha umuheto, agatamika agakubita umuntu umwambi, akongera agatamika agakubita undi, agasubiza umutwa umuheto, akongera agashingura, bityo bityo. Bigeze aho Muhigirwa afata icumu rye aritera imbere ye munsi y'umugunguzi, ririranga, araza aryibambaho intambike, rimwahuranya imbavu, inti zirareshya, arapfa rutiruka y'impunzi. Apfuye cyitatire batarashyikirana, nawe uri mugongo Nyagatoma amucanye haruguru, bageze mu masaka munsi yo kwa Nkaka, amutera icumu rifata ubusa, Nyagatoma ararikura, Mugongo aranga aramusiga. Nyagatoma arahindukira. Inkuru rero iraza igera kuri Kabare, batarapfuye Muhigirwa. Kabare ati: "Yishwe nande?" Bati: "Ntitumuzi." Ati: "Sinemera ntabonye intumbi ye." Bashaka intumbi barayibura. Kabare arahindukira acumbika kwa Rutahamiheto, ahamagaza Kanyangemwe ka Rwogera, ahamagaza Cyitatire cya Rwabugiri, ati: "Mwembi nimuzane mwene wanyu, nimwe muzi aho mwamushyize, kandi niba mutamuzanye muze musubire aho yari kujya." Bashaka Muhigirwa baramubura. Amakuba aba aravutse, buba burije, bohereza abantu bakwira umusozi wose. Bumaze kwira, inka zitaha, abantu barahunguka, haza kuza akagabo k'isovu gasanga umugore watanze umugabo guhunguka ari mu nzu acanye, karinjira kati: "Wampa agashirira wo kagira Imana we." Umugore ati: "Ese nguha agashirira uri uwahe?" Undi ati: "Ndi uwari wahunze none ndahungutse." Umugore ati: "Jya ku ziko wihe." Umugabo ajya ku ziko ashyiraho igishirira, abaza uwo mugore ati: "Ese ngo Muhigirwa yapfuye?" Undi ati: "Yapfuye." Naho ubwo hakaba haje abagabo babiri bahunguka, basanga intumbi ya Muhigirwa, basanga intumbi ya Muhigirwa aho irambaraye, barayiterura, baraza n'imbuba mu gikari k'uwo mugore bayirambikaho. Nuko Kanyangemwe na Cyitatire bamaze kuryozwa Muhigirwa, bohereza abagaragu babo bati: "Nimukwire hose mushaka aho mwabona intumbi ye." Bakwira hose bagenda bubikira. Bageze ku gikari cya ka kagabo, bumva wa mugabo uje yaka igishirira, abaza uwo mugore ati: "Ngo Muhigirwa yapfuye?" Undi ati: "Yapfuye kandi ari mu gikari hariya." Undi ati: "Mu gikari se yahaje?" Ati: "Hari abagabo babiri bamuzanye bamuhetse barahamurambika, simbazi." Naho ba bandi barumva. Nuko baromboka babaza wa mugore bati: "Ko twumvise uvuga ngo Muhigirwa ari mu gikari umu, nibyo?" Undi ati: "Se umbaza nuwahe?" Ati: "Ni uwo muri Nyaruguru uhunguka, nari nahunze." Undi ati: "Ni koko arahari." Bamwe bamusigaraho, abandi bagenda ubwo babwira Cyitatire na Kanyangemwe bati: "Muhigirwa turamubonye." Abandi bati: "Imana iyo." Bohereza abantu bati: "Nimujye kumuzana." Baragenda baheka intumbi bayizana aho Kabare acumbitse kwa Rutahamiheto. Ararora asanga ni Muhigirwa n'inkindi ye y'ingwe uko yakayikenyeye. Kabare ati: "Ye Cyitatire, urakize, naho ubundi mwajyaga guhwana." Basanga Karugarama ka Ndungutse watwaraga abanyampuzu mu Bakemba avuye ibwami, kaza kujanjura Muhigirwa, ni ukuvuga kumwabura, kumushahura, kugira ngo bajye kumuhakira ejo umuzimu we atazabatera nabi. Nuko rero bakora ku rutoki rw'agahera, bakora ku ino ry'ikirenge, bakora ku isonga y'ururimi, bacaho utunyita, bashyira muri ka gaseke, bajyana ibwami. Ibwami bakaba batumye ngo kandi bamuhambe mu rya Giseganya i Buyenzi, bamujyanayo. Nuko Muhigirwa ngo amaze gupfa, Kabare ahaguruka inkima, iz'ibwami ziratabaruka. Wa mugabo Rwagitare wanze kwimura Muhigirwa azivangamo, baratabarukana bajya kuvuga amacumu ku Kamonyi. Bageze muri Ntaruka munsi ya Rwesero rwa Nyanza, umugabo umwe mu z'ibwami yuvura Rwagitare ati: "Yebahu, uyu mugabo w'ikijisho ufite ikigomero n'umuheto w'inkingi si we wadushoraga inkungugu kuri Nkima?" Rwagitare byo kwikiza ipfunwe ataho: "Murumva ngo kino kigabo kiravugishwa nk'igisazi. Wavuze ko batumanuranaga kuri Nkima, urinda kuvugishwa turakurikiwe." Nuko bamaze gutabaruka bafata Burabyo na Baryinyonza, nabo barabica, babaroha mu Rwabayanga. Bene Rwabugiri Nyirayuhi abamara atyo.